Umugani muremure w'isha n'inzovu. Umunsi umwe, isha yaganiraga n'izindi nyamaswa, nuko iza kuzibwira iti: "Aho mwari muzi ko naguze ya nzovu nini muzi, none ikaba inkorera?" Impongo yumvise ayo magambo iratangara cyane iti: "Ni uko uvuze? Sigaho kutubeshya ndetse ejo kare tuzabibariza." Ntibyatinze mu museso wa kare impongo irazinduka no kwa nzovu iti: "Ejo isha yatubwiye ko yakuguze, ngo none urayikorera, biradutangaza cyane. Twari tuzi ko inyamaswa twese tugomba kukubaha no kugutinya, none ni ibyo byawe." Ikibabaje kandi yabivuze hari amasatura, ingurube, ibinyogote n'izindi nyamaswa ziciye bugufi. Inzovu yumvise ayo magambo birayitangaza irarakara, bituma yiyemeza kubaza isha icyayiteye kuvuga ayo magambo ateye isoni. Irahurura na yo. Isha ikirabukwa inzovu, itangira kwirwaza iraniha cyane, ivuga nk'iyarembye iti: "Ikirenge we! Imbavu we! Umutwe we! Ayi data we!" Ubwo niko yigaragura hasi. Inzovu ibonye isha imerewe nabi igira impuhwe, ariko ntibyayibuza kuyibaza icyatumye itinyuka kuyisebya mu ruhame rw'izindi nyamaswa. Iti: "Niko sha, ngo waranguze ungira umugaragu wawe? Ngaho se nikavuge." Isha irasubiza iti: "Nyagasani ni nde wanteranyije atya?" Inzovu irayisubiza iti: "Inyamaswa mwari kumwe ejo ni zo zabimbwiye kandi urazibuka." Nuko isha irayibwira iti: "Dore uko meze ubu nararembye, kandi maze iminsi ntaho njya. Ibyo se si ibikwereka ko ari abanzi bashaka kunteranya nawe? Nkurahiye sinigeze nabitora, nta nubwo nigeze mbirota mu nzozi." Inzovu yumva igize impuhwe, ariko ntiyashirwa, iti: "Ngwino nguheke tujyane kubaza impongo na yo mwari kumwe ejo, menye uvuga ukuri." Inzovu irayiheka. Mu nzira byahura n'izindi nyamaswa isha ikagamika, kugira ngo izereke ko ihatse inzovu. Inyamaswa zibibonye ziti: "Ni koko isha yahatse inzovu, dore irayihetse." Inyamaswa yahura n'izindi ikayibitekerereza maze iyo nkuru ikwira hose. Inyamaswa zirashika na zo ngo zihere amaso, zishire amatsiko. Inzovu ikomeza urugendo ihetse ya sha. Bitaragera aho impongo ituye, isha yibaza uko iri buhinduke ibyo yavugiye ku mugaragaro. Isanze bitaza gushoboka, yigira inama yo gucika. Uko yakicaye ku mugongo w'inzovu, iritunatuna irazimiza, igwa mu ishyamba irihisha. Inzovu ntiyamenya ibyabaye, ikomeza kugenda igeze aho impongo iri, ngo yururutse umurwayi, isanga yagiye kera. Irumirwa kandi ikorwa n'isoni kuko nta nyamaswa n'imwe yari isigaye itaramenya iyo nkuru. Isha yari yayirushije ubwenge. Isega n'inzigo. Kera isega yinjiye mu nzu mu gicuku igwa ku ngunguru irimo inzigo y'umukara. Mu gitondo nyiri iyo nzigo araza ngo akubite amaso iyo sega akeka ko yapfuye, ayikuramo ayijugunya ahantu mu rubingo isega yifatira iy'ishyamba. Izindi nyamaswa zayibona zikayitangarira ziti: "Ako kabara keza wagahahiye?" Iti: "Ntimwahamenya, ubu ndi umwami wanyu ntabwo ndi isega nkamwe." Si bwo zitangiye kuyihakwaho. Biratinda izo sega zisanga ifite imyitwarire nk'iyazo. Zibijyamo impaka. Ziti: "Muri iri joro turayigenzura turebe koko atari isega nkatwe." Ijoro ririmbanyije, zirayishagara, zirasakuza, zirataka cyane. Ya yindi na yo yumvise urwo rusaku iribagirwa na yo irasakuza. Isega zose ziyumvise ziraseka, ziratembagara ziti: "Turakumenye rero ntukiri umwami wacu, uri isega nkatwe." Ikimwaro kirayica, ariko ntiyazihishurira aho yakuye iryo bara.